turagushimira turagushima umwami w'abami, turagushima ko kugira neza kwawe, turagushima gitare cyanjye, turagushima igitondo nk'iki, twongeye kugushima mwami, twongeye kugushima nyiringabo, twongeye kuguha icyubahiro igitondo nk'iki, kubw'imirimo n'ibitangaza, twongeye kugushima kubw'ubuntu tugiriye kubw'iki gitondo, watubyutse duhumeka umwuka bazima, ni ubuntu bugeretse ku bundi nyiringabo Imana, ni ubuntu bugeretse ku bundi papa, ni ubuntu tugiriwe muri iki gitondo, uba twisanze turi bazima, uba twisanze duhumeka umwuka bazima, nta kiguzi twatanze, yewe nta n'icyo tuzatanga, nta n'icyo twabona, ahubwo ni imbabazi zawe Mana. Turagushimye Mana, turagushimye gitare cy'amahanga, turagushimye nyaguhora ku ngoma, turagushimira ubuntu bwawe Data, turagushimira gukora kwawe, turagushima mucunguzi wanjye, ndagushima ndagushima kwawe, ndagushimira ineza yawe Mana, ndagushima wowe mubyeyi, wowe utahwanye n'abandi babyeyi, wowe utandukanye na buri wese, wowe utagereranywa, wowe nyiringabo Imana. Oh haleluya, izina ryawe nirishimwe, izina ryawe nirihabwe icyubahiro gitondo nk'iki mwami, nshishijwe bugufi no kugushima, nshishijwe bugufi no kuguhimbaza, nyemerera umutima wanjye ugushime, nyemerera umutima wanjye uguhimbaze, nyemerera muzamurire icyubahiro, kuko icyubahiro uragikwiriye mwami, uragikwiriye Data, uragikwiriye nyakubahwa, uragikwiriye mucunguzi wanjye, Imana we wavuze ngo ntihabeho habo, we wavuze ngo ntitubeho tubaho, we waturemye mu bushake bwawe, we waturemye mu buntu bwawe, we waturemye nta wabigutegetse, we waturemye nta wabikubwiye, we waturemye nta wabigusabye, ujye utuha ubuntu ku buntu bwawe, n'ujye utugirira imbabazi, ni wowe utwitaho uko bwije uko bukeye, ni wowe udutunga, ni wowe utugaburira, ni wowe utwambika, ni wowe uduha buri kimwe, ni wowe umwuka duhumeka. Oh haleluya, tugushimye mwami ku buzima bwacu, ubwo igitambo watanze mu kugira ngo tubeho, ubwo igitambo watanze kugira ngo ducungurwe, ugatanga umwana wawe umwe rukumbi, kubera urukundo dukunda, kubera urukundo ruhebuje, kubera urukundo rutagira akagero, kubera urukundo mwami wadukunze. Oh haleluya, turagushimye mwami, turashimira ayo maraso yawe Yesu, turayashimira, amaraso yaje gukiza abatari kwikiza, amaraso yakijije abatari kwikiza, amaraso yakijije abatari kwikiza, amaraso yarokoye abatari kwirokora, ayo maraso turayashimira, ayo maraso turayashimira iki gitondo nk'iki mwami. Oh haleluya, amaraso yatwogeje ibyaha, amaraso yadukuye mu ivata, amaraso yadukuyeho ibicumuro, amaraso yatuvugiye, amaraso yaturenganuye, turayashimira igitondo nk'iki mwami. Ndagushimye mwami Yesu, nguhaye icyubahiro mwami, uhaye icyubahiro Yesu, ubwo urukundo ruhambaye wadukunze. Oh haleluya, izina ryawe nirishimwe, izina ryawe nirihabwe icyubahiro mwami w'abami. Yemerere iki gitondo imitima yacu yakira ijambo ryawe, imitima yacu kunezererwe, imitima yacu ikangukire kukuramya no kuguhimbaza, imitima yacu gucire bugufi, izina ryawe Yesu Kristo. Urakoze nyagura ku ngoma, icyubahiro n'ikibi cyawe none n'iteka ryose, amen amen. Karibu mama Adrienne. Shalom, igitondo cyiza, Imana ishimwe kandi Imana ibaha umugisha ko mukomeje kuboneka. Imana ishimwe ku bw'aka kanya n'amashimwe dufite imbere y'Imana, ikomeje kutwitaho no kutugirira neza. Imana ihimbazwe cyane. Ejo twavugaga ku nkuru za Yeshuwa, ubwo yari ageze kuri Ayi, hanyuma Imana ikamubwira ngo atunge icumu kuri Ayi. Agitunga icumu kuri Ayi, abari mu gico nabo bahagurukira rimwe batsinda Ayi, ariko ngo akomeza atunzeyo, ntiyigeze areka gutunga icumu kuri Ayi kugeza aho Ayi yatsindiwe.
twavuze gutunga icumu tubigeranya no gusenga, ko dukwiye gukomeza gusenga. Niba ufite ayi imbere yawe, tugereranya n'ikibazo kiri imbere yawe gituma utinjira mu masezerano, mu byo Imana yagusezeranije. Ukwiye gutungaho icumu, ukwiye gukomeza gusenga kugeza ayi yawe itsinzwe rwose. Kandi ikindi twabonyemo ni uko gusenga gutuma abamarayika cyangwa ingabo zishinzwe kudukorera zibona icyo gukora, zihabwa umurimo. Ko yatunze icumu kuri ayi, ngo abari mu gico bahagurukira rimwe. Navuze ngo ntabwo nzi niba abari mu gico bose bararebaga Yeshuwa aho ari ngo babone iryo cumu, ariko mu buryo bw'umwuka hari ukuntu ibintu byumva bikorana. Yeshuwa aratunga icumu kuri ayi, ariko abari mu gico nabo hari kominikasiyo ibaho mu buryo bw'umwuka, ku buryo bahita bahaguruka nabo bagatabara. Rero ukomeze utunge icumu kuri ayi, ntureke gutanga umurimo ku bashinzwe kugukorera. Abashinzwe gukorera babona icyo gukora, ukomeze usenge. Uyu munsi turi burebe urundi rugero ruri mu Kuva ibice byaho 17. Duhere ku murongo waho wa 8 tugeza kuri 16. Tuhasome mu izina rya Yesu. Kuva 17 duhere ku murongo wa 8 kugera kuri 16. Maze haza Abamaleki barwaniriza Abisirayeli Refidimu. Mose abwira Yoshuwa ati udutoranirize ingabo mugende murwanye Abamaleki. Ejo nzahagarara mu mpinga y'umusozi nitwaje inkoni y'Imana. Yoshuwa abigenza uko Mose yamutegetse, arwanya Abamaleki. Mose na Aroni na Huri barazamuka bagera mu mpinga y'uwo musozi. Mose yamanika amaboko, Abisirayeli bakanesha. Yayamanura, Abamaleki bakanesha. Maze amaboko ya Mose araruha, bajyana ibuye bararimutega aryicaraho. Aroni na Huri baramira amaboko ye, umwe iruhande rumwe n'undi urundi. Amaboko ye arakomera ageza ku izuba rirenga. Yoshuwa atsinda Abamaleki n'abantu babo inkota. Uwiteka abwira Mose ati andika ibi mu gitabo bibe urwibutso, ubibwire Yoshuwa yuko nzakuraho rwose kwibukwa kw'Abamaleki bakibagirana mu bo munsi y'ijuru bose. Mose yubaka igicaniro acyita Yehova Nisi. Aravuga ati Uwiteka arahiye ko azajya arwanya Abamaleki ibihe byose. Yesu ashimwe cyane. Imana ishimwe. Abisirayeli n'ubundi bagenda bari mu rugendo rujya i Kanani, bahuye n'ubu bwoko bwitwa Abamaleki, n'ubundi babitanga imbere. Abamaleki impamvu babitanze imbere, bangaga ko bagenda ngo bajye mu gihugu cy'isezerano, bajye i Kanani. By'ukuri ni ukuri amasezerano turafite pe, ariko mu nzira tunyuramo tugana aho ari niho hari intambara, niho tugenda duhura n'intambara zitabarika ziturwanya, ko ziza amakuru aho tugana mu masezerano ko ari heza, yaba n'isezerano dufite rikuru ryo kuzabana n'umwami wacu. Iryo naryo duhura n'Abamaleki mu nzira. Hari umuririmbyi nkunda uvuga ngo mu ntambara ndasana n'ibyaha, ariko ngo mfite umugaba ni umwami Yesu. Haleluya. Rero ibyo byose, ya masezerano, yaba iri sezerano rikuru, tugenda turwana turasana n'ibyaha, ko biba bishaka kugira ngo bitubuze kuzabana n'umwami wacu. Rero no mu masezerano asanzwe y'inaha ngaha, ayo dusezeranwa n'umwami wacu, inaha ngaha naho dufite ibyasezeranijwe n'Imana yatubwiye tuzabamo, tuzageraho. Uyu munsi ukaba wenda utarabigeraho, hari ibyo wabonye, kandi ibyo wabonye nabyo uzi intambara wagiye uhura nazo,
kugira ngo ubigereho hari ibindi utari washyikira. Hari intambara rero ziza, hari abameleki bitambika bakurwanya kugira ngo utinjirayo. Abameleki baraje baza kurwanya Abisiraheli. Mose ababonye abwira Yoshua, aramubwira ati wowe umanuke utoranye ingabo ujye mu kibaya ujye kurwana, ariko njyewe ndajya ku musozi gusenga. Nabigeranya no gusenga ko ngo ndajya ku musozi nitwaje ya nkoni manike amaboko. Haleluya! Niko yabikoze, azamukana na Uri, azamukana na Aroni, abandi bamanuka ikibaya. Haleluya! Habaho rero iyo connection. Bamwe bari ku musozi batumaga abo mu kibaya batsinda. Amen. Haleluya! Nukomeza kuguma ku musozi, nukomeza kuguma mu masengesho, ni ukuri mu kibaya uzanesha. Mu kibaya abawe bazatsinda. Hari abazahaguruka bajya mu kazi uri ku musozi, bagende batsinde. Hari abana bazajya ku mashuri, uzazamuka umusozi bagende batsinde. Hari intambara bazanesha. Haleluya! Ko wakomeje kuba ku musozi. Mose azamuka umusozi atwara ya nkoni, Uri na Aroni barazamukana, yamanika amaboko. Haleluya! Ngo Joshua nabo bari kumwe bakanesha. Hanyuma ariko ngo yayamanura arushe, yakwitegereza mu kibaya akabona abameleki nibo batsinze urugamba. Mose, Uri na Aroni bamuzana ngo ibuye bararimutega. Haleluya! Bamutega ibuye ngo baramira amaboko, umwe iburyo undi ibumoso. Haleluya! Mwami Imana aguhe abagushyigikira baramira amaboko yawe, bafatanye nawe mu gusenga. Imana yacu ishimwe, urwo rugamba urutsinde. Baratsinze, baramiye amaboko, akomeza amaboko amanitse ngo kugeza izuba rirenze. Haleluya! Umanika amaboko kugeza izuba rirenze. Haleluya! Abameleki baraneshwa rwose. Imana iranabyandika, iravuga ngo ubyandike Mose we mu gitabo ko nzakuraho kwibuka kw'abameleki. Haleluya! Umwameleki aho yatungukaga hose Imana yaramutsindaga, kuko byanditswe mu gitabo. N'uyu munsi biranditswe mu gitabo. Umwameleki ukwitanga imbere utuma utagera mu masezerano. Icyo kibazo gihagarara gituma utinjira rwose gitsindwe. Haleluya! Ni isezerano. Imana yacu ishimwe. Baratsinze urugamba bararutsinda, abameleki baratsindwa. Mose yubaka igicaniro. Haleluya! Akita Jehova Nisi, aravuga ngo Uwiteka niwe bendera. Haleluya! Niwe ntsinzi yabo. Imana ishimwe. Wubake nawe igicaniro, tsinda abameleki batsindwe ku buzima bwawe. Imana ibagutsindire. Haleluya! Nta nkota uzafata, ntabwo uzafata icumu, nta mbunda uzatwara. Haleluya! Ariko mu kibaya hari ingabo z'Uwiteka Imana zihari zo kukuneshereza abameleki. Imana yacu, wowe komeza umanike amaboko, komeza usenge kugeza batsinzwe, kuko intwaro turwanisha ntabwo ari nk'iz'abantu, ariko imbere y'Imana zifite ububasha bwo gutsinda, zo gukuraho ibihome, zo kuritura ibihome, zikabirimbura rwose mu izina rya Yesu. Haleluya! Imana ihabwe icyubahiro. Ukomeze usenge kugeza ubwo uzamanika ibendera ry'ubutsinzi, ukavuga ngo Uwiteka ni Jehova. Haleluya! Imana yacu ihabwe icyubahiro. Imana ikuneshereze, Imana ikurwanirire, Imana ibane nawe, iguhe imbaraga, amaboko, ntunanirwe rwose. Komeza usenge. Haleluya! Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Reka dusenge Imana. Dusenga Imana. Imana ikuneshereze urwo rugamba, winjire mu masezerano. Reka dusenge. Data, mu izina rya Yesu, turagushimiye, tuguhaye icyubahiro. Uri intwari ku rugamba, nta rugamba n'umwe wigeze utsindwa. Niyo mpamvu Mwami n'urwara ntabwo bikunaniye, urabishoboye rwose. Twe dukomeje kuba ku musozi, dukomeje gusenga, dukomeje kugutegereza, dukomeje Mwami kuzamura inkoni y'ubutsinzi. Iyo Mose yatsindishije Mwami Yesu muri Egiputa, yayirambika hasi hakavamo inzoka, ikamira inzoka zose z'abakonikoni, yayimanika hejuru y'inyanja,
inyanja igacikamo, yayikubita urutare, urutare rukadudubiza amazi, yayizamura, yamanika amaboko ayizamuye, abameleki bagatsindwa. Dukomeje gusenga, niyo nkoni dufite, niyo nkoni y'ubutsinzi waduhaye. Baravuze ngo musenge iteka. Haleluya! Natwe dukomeje kuba ku gicaniro, turi batuma tudakomeza inzira, badutera ubwoba mu izina rya Yesu, baduca intege kugeza tugeze i Kanani. Waduhaye menshi, ariko harimo intambara mu izina rya Yesu zitwitambika imbere, zituma tutagenda, zituma tudatera intambwe, zadufashe, zaduhagaritse mu izina rya Yesu. Turasenze ngo izo ntambara, mwami, muri iki gitondo waneshereje Mose n'Abisiraheli, Yoshuwa agatsinda urugamba, ariko utuneshereza mu kibaya mu izina rya Yesu. Umwameleki wese atsindwa imbere yacu mu izina rya Yesu. Dukomeze mwami, umwameleki atsindwe, umwameleki natsindwe mu izina rya Kristo umwami wacu. Urakoze Yesu, ni wowe bendera ryacu, ni wowe butsinzi bwacu, nta yindi mana, nta wundi wadutsindishiriza keretse wowe. Mu izina rya Yesu uri ibendera ry'ubutsinzi, uri Jehova Nisi. Mu izina rya Yesu, kuri bene data turi kumwe aha ngaha, kuba dukurikiye, uri Jehova Nisi. Mu izina rya Yesu dutegereje ubutsinzi bwawe, dutegereje gutabarwa mu izina rya Yesu, dutegereje mwami kutuneshereza mu izina rya Yesu. Urakoze mwami, cyubahiro n'ikibi cyawe mu izina rya Kristo umwami wacu. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Yesu abaho umugisha, ukomeze kugubwa neza muri Kristo Yesu. Haleluya. Shalom, shalom. Amen, amen. Shalom, shalom. Yesu abaho umugisha, Imana ibahe umugisha mwinshi cyane. Abari kuri YouTube mushobora gusangiza abandi link. Yesu abahe umugisha abo turi kumwe kuri Zoom. Imana ibagire neza, dukomeze kwakira iyo ntsinzi y'Imana. Shalom, shalom. Shalom, shalom.